turi mu itorero rya Bethel Revival Church riyobowe na Apotre Claire Mukamusoni. Bigaragara ko iri torero Imana ikomeje gukoramo ibitangaza bikomeye, ndetse n'uyu mukozi w'Imana akaba ariyo amavuta y'Imana, nkuko bigenda bitangirwa ubuhamya na bamwe mu bantu bamuruhukiyeho. Uburuhukiro buba ku Mana, ariko kandi twemera ko Imana inyura mu bakozi bayo. Niyo mpamvu bamwe bavuga bati yaradusengeye turakira, abandi yadukuyeho inyatsi na za karande, abandi yaduhesheje umugisha twari abakene, nkuko nyine bikomeza kugenda bigarukwaho. Turi kumwe rero n'umwe mu bakristo b'iri torero atangira atwibwira. Urakoze cyane. Nitwa Mukamungu Joki, ni umukristo muri Bethel. Ndashima Imana cyane, naboneye Imana muri Bethel ko naje ndemerewe, mfite ibibazo byinshi, mfite uburwayi, ariko narahageze ndaruhuka. Nahuye n'umukozi w'Imana ariwe mushumba wanjye Apotre Marie-Claire, aransengera. Icyo gihe nari ndwaye uburwayi bukomeye cyane, nahageze ndwaye uburwayi bwo kuva, ariko ngeze mu itorero Bethel narahageze ndwaye, naravaga bikabije cyane. Naragiye kwa muganga ndwaye ibibyimba mu nda, ndwaye kanseri, ariko umushumba aransengera. Icyo gihe ndumva nageze mu itorero muri 2012. Noneho naje guterana ndwaye ubwo burwayi, nari ngumaranye iminsi. Ndangije ndaza, aramfata aransengera, arambwira ngo Imana inyujije kanseri. Ubwo ndaza, ndi mu iteraniro narafaga cyane. Noneho nagendaga mpindura buri mwanya. Noneho akimara kundambikaho ibiganza, ako kanya isoko y'amaraso yahise ikama, nanjye ndabyumva. Noneho ubwo mashije gukama numva ndikanze, ndebye koko nsanga nakize. Guhera uwo munsi n'ibyongeye, ngiye kwa muganga barampima basanga nta kanseri mfite, narakize, nta bibyimba ngifite mu nda. Ibyo ndabishimira Imana cyane, ishimira n'umushumba wanjye, Imana imumugisha. Ukira icyo gihe wari umumaranye igihe kingana iki? Nari ngumaranye imyaka hafi n'ibiri n'igice gutyo. Nose niba atari ibanga, wari waripimishije kwa muganga bavuze ko urwaye kanseri? Nari naripimishije, nari ndwaye kanseri, kandi n'abantu dukorana barabizi cyane, kuko naravaga biteye ubwoba. Iyo nabaga nicaye, mbese byabaga ari ibibazo guhaguruka. None ubu warakize? Wasuye kwa muganga baragupima bavuga yuko wakize? Basanga ndi muzima, n'uyu munsi ndi muzima. Ni iki rero wabwira abantu hirya no hino? Hari abantu bubwira ngo Imana yakoze ibitangaza, ngo byagenze gutyo, ugasanga baravuga ati ni abakozi b'Imana babeshya. Ni iki wabwira abantu bapinga imbaraga z'Imana ziba mu bakozi b'Imana? Ikintu nabwira abantu bapinga imbaraga z'Imana nuko bakwikuramo gupinga, kuko gupinga ntacyo bimaze. Njyewe nageze i Bethel ntazi ko nakira icyo cyago cyanjye, ariko ngeze i Bethel icyago cyanjye kirakira, mba muzima kubwo kwizera. Kuko narahageze nari mfite ibibazo byinshi by'ubukene, by'inzara, mbese, ariko ngeze i Bethel Imana yarankijije, ndambara, ndisiga, meze neza. Ibyo bintu rwose ndabishimira Imana, kuko umushumba wanjye ndamushimira cyane, afite amavuta y'Imana, kuko mbese ibitangaza Imana yamunyujije ni byinshi ntibirondoreka kuri njyewe. Uburwayi nari ndwaye bwarakize, inzara yarakize, mbese kwambara ubusa byarakize, mfite imyenda yo kwambara, ndasagurira n'abandi. Imana yo mu ijuru ihabwa icyubahiro. Ni ukuri ntibagapinga abakozi b'Imana, kuko mu bakozi b'Imana niho Imana icisha ikadukiza, ikadukemurira ibibazo. Mbese ndashima Imana cyane ku bwawe, ahubwo Imana yabadushyiriyeho yarakoze cyane. Imana ibahumugisha. Amen. Murumva rero ko mu itorero rya Bethel Revival Church
riyobowe na Apotre Claire Mukamusoni. Imana irimo ikoreramo imirimo n'ibitangaza bikomeye. Imana rero niyo gushimwa kandi niyo gukomeza kubahwa. Nawe rero ufite ubuhamya hirya no hino aho waba uri, ujya utugana Iyobokamana TV, twiyemeje kujya tubagezaho ubuhamya bw'abantu batandukanye. Iyi video kuyibona ukayisangiza abandi, ndetse ugakora subscribe ku Iyobokamana TV channel yacu, ugakora like. Imana iguha umugisha kandi ukajya ubasha gukurikira ijambo ry'Imana, ry'abakozi b'Imana n'ibindi byose bijyanye na gospel.